inzoka yarushaga uburiganya inyamaswa zo mu ishyamba zose Uwiteka Imana yaremye. Ibaza uwo mugore iti, ni ukuri koko Imana yaravuze iti, ntimuzarye ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi? Uwo mugore arayisubiza ati, imbuto z'ibiti byo muri iyi ngobyi twemerewe kuzirya, keretse imbuto z'igiti kiri hagati y'ingobyi nizo Imana yatubwiye iti, ntimuzazirye, ntimuzazikoreho mutazapfa. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari icy'igikundiro, kandi ko ari cyo kwifuriza kumenyesha umuntu ubwenge, asoroma ku mbuto zacyo arazirya, aho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso ya bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Imana ni nziza kandi ibihe byose. Zaburi y'Ijana, 5 haravuga ngo, kuko Uwiteka ari mwiza, imbabazi ze zihoraho iteka ryose, umurava we uhoraho ibihe byose. Isabato nziza kuri mwese. Ndetse reka nakire nanone abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga, aho uri hose urakoze cyane kuba ubanye natwe. Ibyo ngibyo tubivuze tuvugisha ukuri. Mbese mumeze mute? Icyumweru cyagenze gite? Mbese wahindutse umugisha kuwo ari we wese? Yego, munsubije yego, ariko mutabyizeye neza. Ariko reka mbyakire, tubayeho hano ku isi guhinduka umugisha ku bandi. Muvuge muti amen. Mbese ninde turi hamwe akaba atari umudivantisi umunsi wa karindwi, akaba yaje ahangaha ubwa mbere, yazamura ikiganza? Uwaje inshuro ya mbere ukaba utari umudivantisi umunsi wa karindwi, uwaje akaba ari ubwa mbere, wazamura ikiganza. N'ubwa kabiri uje ubwa kabiri, uwaje ubwa gatatu. Yego, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha. Ubutaha ntabwo uzaba uri umushyitsi, nawe uzabyibutse yuko utari umushyitsi. Rero uzakomeze kuza, Imana izabe umugisha ubuzima bwawe. Mwanyikiriza mutameni. Ndetse n'abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga, nimba utari umudivantisi umunsi wa karindwi, wakoze kubana natwe, kandi dutewe ishema nuko ukunze ukuri. Icyigisho cy'uyu munsi kiravuga ngo, ashakishwa ari muzima cyangwa yapfuye. Mbese mvuze ngo iki? Arashakishwa akiri muzima cyangwa yarapfuye. Ariko by'umwihariko reka mbasabe kuzakurikirana ibyigisho bivuga kuri Daniyeli n'ibyahishuwe. Ushobora kuza wowe ubwawe cyangwa se ukadukurikira ku mbuga nkoranyambaga, kuko nta handi hantu ho kwigira keretse mu badivantisi umunsi wa karindwi, kuko aribo bafite ubusobanuro nyakuri bwa Daniyeli n'ibyahishuwe. Niyo mpamvu mbasabye kugira ngo muze, kandi nimba bitagushobokera wadukurikirana ku mbuga nkoranyambaga. Hari umuhungu muto nahuye nawe mu byumweru bishize, yitwa Carson. Carson ari hehe? Mbese hari uzi Carson uwo ari we? Carson ari he? Nubona Carson uzamubwire yuko namubuze. Ndifuza kongera kumubona vuba. Yari yavunitse ukuboko, yarafite icyo kibazo, ariko ndifuza kongera guhura nawe. Naramukunze cyane kandi naramutekereje, ndanamusengera. Uwo muvandimwe Carson, ndizeye yuko izina rye ari iry'ukuri. Nimba umuzi, mumubwire ngo umwigisha yagusuhuje. Mbese icyigisho cyacu kivuga ngo iki? Ubungubu turi saa 6, ndaza kubarekura mbere ya saa 7. Nimba utarimo gukoresha na Bibiliya yawe, ndakwinginze kugira ngo uyizimye, kuko ntabwo nifuza gutakaza umwuka wanjye utarimo kumva ibyo mvuga. Ndabasabye kugira ngo muzifunge nimba utarimo gukoresha iyi telefone na Bibiliya. Icya kabiri, igihe ndimo kuvuga, musenge muti, Mwami ushyira amagambo yawe mu kanwa k'uriya mugabo. Nkunda kubivuga cyane inshuro nyinshi, nanjye ndetse wanabibona kuri YouTube, kandi buri munsi ndabivuga. Mukwiriye kongera gusengera umuntu uri imbere yanyu, kugira ngo Imana namwe barinde mu bitekerezo byanyu. Musabe Imana kugira ngo ishyire amagambo yayo mu kanwa kanjye. Ni nabwo buryo bwo kurinda intekerezo zanyu guhura n'ikibi icyo ari cyo cyose. Muri kumwe nanjye. Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 9 haranditswe ngo, Uwiteka ahera ko arambura ukuboko kwe ankora ku munwa, maze Uwiteka arambwira ati, kize amagambo yanjye mu kanwa kawe. Kandi Imana irabizi yuko mu by'ukuri nifuza kuvuga amagambo y'Imana. Ikindi cya gatatu,
utekereze neza. Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18, nimuze tujye inama, niko Uwiteka avuga. Ndetse na Yesu ubwe yajyaga inama, Matayo 7:11 ndetse na Luka 7:13, ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, none so wo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye. Rero Yesu arimo kujya inama akavuga ati, nimba abantu baguye mu cyaha bazi icyiza bakorera abana babo, none bite na data utarakoze icyaha, utaraguye wo mu ijuru? Mbese mutekereza yuko atariyo izi ibyiza byakunyura? Rero reka tujye inama mu gihe twumva ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Data uri mu ijuru, urakoze kubw'ubuzima waduhaye. Urakoze Mana kubw'umudendezo dufite wo kuramya. Urakoze kuko wazanye abo basaza bacu na bashiki bacu ahangaha mu nzu yawe kugira ngo baramye Imana, ndetse n'abari ku isi bose bakaba badukurikiye ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ahandi hose. Ndasabye Imana kugira ngo bwa mbere mu by'ukuri utubabarire ibyaha byacu byo twakoze, kandi uduhe mwuka wawe wera w'ukuri, mwuka utanga ubugingo, umwuka w'ubuntu, kugira ngo tubashe gusobanukirwa iby'umwuka, kubera yuko iby'umwuka bisobanurwa n'umwuka. Data, unyongerere imbaraga, intekerezo zanjye, ubwonko bwanjye, ndetse n'umunwa wanjye, ndetse n'umubiri muri rusange. Ndifuza kuba igikoresho cyawe nta guhakana uko ariko kose. Uha umugisha abashyitsi bacu, kandi ubaha umugisha ukomeye cyane, kandi uha umugisha ukomeye cyane abahungu batoya n'abakobwa batoya badukurikiye. Nuduha umugisha gusa, ahubwo abantu bose bari ahatandukanye barimo kukuramya. Data, ubaha umugisha, kandi uha umugisha Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu buryo bwihariye. Uha umugisha ibihugu ibyo ari byo byose birimo aba bose bakurikiye. Mu izina rya Yesu dusabye, reka abantu b'Imana bavuge bati amen kandi amen. Ndifuza yuko mutekereza ku mahame Bibiliya yigisha y'ingenzi cyane ku ngingo zigendanye n'agakiza. Mumbwire imwe yonyine, mubimbwire kugira ngo n'abadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga bibabwire. Uko bapfuye bamera, yego. Amategeko y'Imana, yego. Subiramo nanone, gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera, yego. Iyo ni inkingi ikomeye cyane. Uwundi nanone natubwire isabato, yego. Uwundi uvuze ngo iki? Yesu ni Mesiya, yego. Mumbwire ikindi. Ubuturo bwera, yego. Mwongere mumbwire. Umbwire ngo iki? Agakiza, yego, yego. Yego nibyo. Kugaruka kwa Yesu Kristo kwa kabiri, yego. Hasigaye imwe yonyine, urukundo rw'Imana, yego. Mume irindi imwe. Imana yakunze abari mu isi cyane, yego. Umwuka w'ubuhanuzi, yego. Murakoze. Ayo mahame yose mumaje kumbwira y'ukuri dushobora kuyasanga mu Itangiriro igice cya mbere kugeza ku cya gatatu, cyangwa se igice cya mbere kugeza ku cya 11. Reka nongere mbivuge neza. Buri hame ryose rigendanye n'agakiza dushobora kurisanga muri ibi bice uko ari bitatu by'Itangiriro. Reka dufate nk'urugero. Mu Itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 16 haranditswe ngo, Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka. Igice cya gatatu umurongo wa 11 iramubaza iti, ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wariye ku giti nakubujije kuryaho? Uwo ni umurongo wa 12. Mwihangane. Ku murongo wa 17 na Adamu iramubwira iti, ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko utakiryaho, uza niba utaka kuvumwa. Tubonye uburyo Imana yatanze itegeko. Igice cya kabiri umurongo wa 16. Tubonye irindi tegeko bishe. Igice cya gatatu umurongo wa 12. Tubonye nanone igihano cy'itegeko. Igice cya gatatu umurongo wa 17. Bivuze ngo dutangiye kubona amategeko y'Imana muri Edeni. Umuntu umwe nawe yaduhaye urugero rw'ubuturo bwera. Itangiriro 3:21. Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. Ahangaha tuhabona igitambo cya mbere cyatambwe hano ku isi. Ariko nanone reka mbivuge, Adamu niwe wishe iki gitambo, ntago ari Imana.
mbese urundi rugero mwamaye ni uruhe? uko abapfuye bamera, turaza kubigarukaho. ikindi mwavuze gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. yego nibyo. Itangiriro 3:8, bamenye yuko bambaye ubusa. ni ku murongo wa 7, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocejo. aho ni mu Itangiriro 3:7. uwo ni umuntu urimo kugerageza kwikiza icyaha. ku murongo wa 21 w'igice cya 3 haranditswe ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika. niyo mpamvu gukiranuka dukwiriye guhabwa kuzatuma tuba mu bwami bwo mu ijuru. nibyo Imana yadukoreye kandi nibyo yatwambitse. imirimo yacu ituma tujya kukurimbuka ni imirimo yacu dukora, kandi ni twebwe tuyiyambika. mbese urundi rugero mwatanze ni uruhe? kugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Itangiriro 3:15, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, uzagukomeretsa umutwe nawe uzagukomeretsa agatsinsino. ni ubutumwa bwiza bwa mbere bwatanzwe, bwari bugeneye no kugaruka kwa kabiri kwa Kristo, kuko mu Baroma 16:20 haranditswe ngo Imana nyiramahoro izamenagura Satani munsi y'ibirenge byanyu. aho ni nyuma y'imyaka 4,000 uhereye mu gihe cya Edeni. Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. nubwo byabaye i Karuvari, n'ubundi bishura umwanzuro wanyu muzafatwa ku itorero ry'Imana ubwo Satani azarimbuka. mwibuka yuko ihene ya Azazeli yashushanyaga Satani. muribuka yuko yoherwaga mu butayu. mbese ninde wayijyanaga mu butayu? yabaga ari umugabo ufite imbaraga, kandi uwo mugabo ntabwo yabaga ari umutambyi. uwo mugabo ufite imbaraga, kandi itorero ry'Imana ryigaragaza muri ubu buryo, nk'uyu mugabo ufite imbaraga. niyo mpamvu natwe tuzigaragaza mu kuneshwa guheruka kwa Satani igihe Kristo azaba agarutse. mbese irindi hame mwambwiye ni irihe? ihame rya Satani iryo ntabwo ari ihame, ahubwo ubusobanuro bwa Satani ni uko hari ububasha bwa Satani, kandi nta muntu n'umwe ushobora kunesha izi mbaraga atabonye ubufasha mvajuru. twese dufite ubugingo kandi twararemwe. hari uburyo twahabayeho, hari inzego twashyizwemo y'uko umugabo ahinduka umutwe w'itorero ndetse agahinduka n'umutwe w'urugo. ubwo ni ubuyobozi. kandi si ibyo gusa, hari n'umuryango. muvuge muti amen. muvuze gake musubiremo. hagati y'umugabo n'umugore umwe, hagati y'igitsina gabo n'igitsina gore, ndetse no hagati y'abantu bakuru babiri hari ubuyobozi bashyiriweho. ndetse nimo kwivugisha hagati y'abo bantu babiri, hagati y'abana benshi habonekamo ndetse n'abakunzi. abana bakiri batoya b'abakobwa babifuza kwambara nk'abagore, kandi abagabo bamwe badafite ibitekerezo bizima babafata nk'abagore bakuru. Imana yafashe abantu bakuru babiri irabashyingira, ntabwo ari abana babiri. mbese muri kumwe nanjye? ibyo byose tubisanga mu Itangiriro. tubona ndetse n'inyamaswa. Itangiriro 19. Uwiteka Imana irema mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose, ibizanira uwo muntu kugira ngo imenye uko abyita, kandi ko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo. Imana yahaye Adamu na Eva ubuyobozi bw'ibyaremwe byose, na n'uyu munsi turacyabufite nubwo tubifata nabi, kuko hari ibyaremwe byinshi ubu ngubu bitakiboneka, byarabuze. buri hame ryose rigendanye n'agakiza rifite inkomoko mu bice 3 bya mbere by'Itangiriro, kandi ayo mahame yose yanaboneka no kugeza ku gice cya 11 mu Itangiriro. reka tujye mu Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 16 na 17. mbese icyigisho cyacu kivuga ngo iki? Arashakishwa kiriho cyangwa yarapfuye? niba mwahageze muvuge muti amen. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyi ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi ntukakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. ahangaha tubonye Imana mwitanga umuburo. Imana ntabwo ifatirana abantu. Imana itanga umuburo. ku munsi mwaziriyeho no gupfa muzapfa. ntabwo yifuza yuko bapfa, ahubwo yabahaye umuburo kandi ibasobanura ingaruka zizabageraho. Imana iravuze iti, nurya ibi ngibi urapfa. irababwiye iti, ndabibabwiye kubera yuko nifuza yuko mubaho. reka dukomeze mu gice cya 3. turaza gusoma ku murongo wa 4. iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa nimuzapfa. ku murongo wa 5, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho
amaso yanyu azahweza mugahindurwa n'Imana mukamenya icyiza n'ikibi. Turabizi yuko ku murongo wa 13 n'uwa 17 Imana yabahaye umuburo kuko yifuzaga yuko babaho. Satani we arifuza yuko bapfa. Imana irifuza yuko babaho, naho Satani we arifuza yuko bapfa. Mbese icyigisho cyacu kiravuga ngo iki? Imana irifuza yuko ubaho, Satani we arifuza yuko upfa. Mwumva icyo Yesu yavuze, umujura nazanywa n'ikintu keretse kwiba, kwica no kunyaga. Rimwe mu izina rya Satani ni umurimbuzi. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga yuko ari intare yivuga. Imana irifuza yuko ubaho. Hari amahitamo abiri, gupfa cyangwa kubaho. Satani we arifuza yuko upfa. Reka tujyane mu Baheburayo, Abaheburayo 2:14. Nuko rero nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa, ufite ubutware bw'urupfu ari we Satani. Satani we wazanye icyaha, kandi urupfu ni inkomoko y'icyaha. Niyo mpamvu imbaraga y'urupfu ikomoka kuri Satani, ndetse Imana dukorera yitwa Imana itanga ubugingo, ntabwo ari Imana y'abapfuye. Niyo mpamvu bavandimwe na bashiki banjye, Imana irifuza yuko tubaho, Satani we arifuza yuko dupfa. Kandi ntabwo ari urupfu gusa, ahubwo hari n'ikibazo cy'uko twaremwe dufite ikibazo cy'icyaha. Murabibona, Lazaro yarapfuye arazuka, gusa urwo ntabwo ari rwo rupfu Satani atwifuriza, ahubwo urupfu yifuza ni urupfu rutarimo kugaruka. Turimo kwigana hamwe ingingo ivuga urupfu muri Edeni. Ku munsi mwaziriyeho no gupfa muzapfa. Imana yabivuze nk'umuburo, Satani we abihishura nk'umugisha. Ntabwo mwumvisha ibintu mvuze. Imana yarabivuze ku murongo wa 17 nk'umuburo. Satani we aravuga ati gupfa ni muzapfa ku murongo wa 4 w'igice cya 3 cy'itangiriro. Kuko Imana izi yuko ku munsi mwakiriyeho amaso yanyu azahweza mugahinduka nk'Imana. Ahangaha ahishuye urupfu nk'umugisha, kandi kutubaha mu by'ukuri kugeza ku rupfu. Reka nongere mbivuge, Imana irifuza yuko mubaho, Satani we arifuza yuko mupfa. Umuntu umwe nanone yavuze iyi ngingo ikomeye cyane yuko bapfuye bamera. Reka nanone tugaruke ku rupfu rwabo nk'uko mwabitanzeho urugero. Ibi nabyo biboneka mu bice bitatu bigize itangiriro. Reka nongere nsenge. Data uri mu ijuru, sobanura ibi bintu kandi wirukane abamarayika babi iruhande rwacu, mu izina rya Yesu nsabye, amen. Reka tujye mu itangiriro igice cya 3. Turaza gusoma ku murongo wa 22. Mwumve icyo Imana hanga igiye kuvuga. Mbere yuko twiga igice cya 22, reka dusome igice cya 9 mu itangiriro igice cya 2. Ikigisho cyacu nuko twifuzwa dupfuye cya turi bazima. Umurongo wa 9 mu itangiriro igice cya 2. Nimuhagera muvuge mutamena. Uwiteka Imana imezamo igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeza n'igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi. Ibyo biti uko ari bibiri ni ikihe? Ni ibihe? Hari igiti cy'ubugingo kiri hagati mu ngobyi, ndetse n'igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Kandi mu by'ukuri Imana yaremye ibiti byinshi cyane, ariko ibi biti uko ari bibiri bivuzwa ahangaha tubisanga muri ibi bice uko ari bitatu bigize itangiriro. Nyuma yo gusoma itangiriro igice cya 2 umurongo wa 9, tubonye yuko Imana yabaremeye ibiti byo kubahaza bikabaha ibiryo, kandi igiti basabwaga kuryaho ni igiti cy'ubugingo. Reka dukomeze ku murongo wa 22. Haranditswe ngo Uwiteka Imana iravuga iti, dore uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twe. Mu by'ukuri ntabwo yarahindutse nk'Imana, kuko nta cyaha cyahinduka nk'Imana. Ntabwo wahinduka nk'Imana uri mu mibereho y'icyaha. Rero icyo dukwiye gusobanukirwa ahangaha cyari kivuzwe nuko bari bafite ubwenge bw'icyaha ndetse n'ingaruka z'icyaha. Bari bamaje kwangizwa mu bitekerezo, ndetse urupfu rwari bubagereho. Iki ngiki nicyo bari bafite. Dore uyu muntu ahindutse nk'imwe muri twe ku byo kumenya icyiza n'ikibi, atararambura ukuboko agasoma ku giti cy'ubugingo akarya akarama iteka ryose. Nicyo cyatumye Uwiteka Imana imwirukana muri ya ngobyi muri Edeni kugira ngo ahinge ubutaka yavuyemo. Nuko yirukana uwo muntu, kandi mu ruhande rw'iyo ngobyi yo muri Edeni rwerekeye iburasirazuba ashyiraho abakerubi n'inkota yaka umuriro izenguruka impande zose ngo ibuze inzira ijya kuri cya giti cy'ubugingo.
Imana yahise irema uburyo bw'ubwirinzi bugomba kurinda igiti cy'ubugingo. Rero Adamu na Eva ubwo bageze he? Ubwo bari hehe? Ubwo bageze he? Ubu ni abanyabyaha. Ni abanyabyaha. Kandi ni abanyabyaha ugomba kujya ku giti cy'ubugingo. Ndimo kugira ngo mbasobanurire ibi ngibi. Inkomoko yo kwigisha Bibiliya by'ukuri aho igomba kuva. Amatorero menshi cyane ntago ajya yumva ibi bintu. Niyo mpamvu mu gihe cy'ikiriyo abantu benshi bavuga bati yagiye mu ijuru, kandi barimo kumureba hasi bagamya yuko yagiye mu ijuru. Harimo na Napoleon ndetse na Osama ndetse na ba Hitler, kandi abamwe babagira abera. Ndagira ngo mwumve ku murongo wa 22. Mushobora kuba wenda mufite Bibiliya nshyashya ubu ngubu zahinduwe, ntabwo mushobora kubyumva neza, ariko ahangaha Imana yavuze iti uyu muntu ahindutse nk'imwe yo muri twe mu byo kumenya icyiza n'ikibi. Rero reka tumubuze kuba yarambura ikiganza akarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo akabaho by'iteka ryose. Mbese ubwo Imana irimo kuvuga iki? Nko kuvuga ngo and take also the tree of life and eat and live forever. What is God saying? Reka tumubuze kurambura ikiganza ngo arye ku giti cy'ubugingo akabaho byiteka. Hanyuma Imana iravuga iti reka dukora iki? Imana ahangaha yari hindutse nka nyir'inzu Randirodi, iravuga iti reka tubirukane. Umuntu wa mbere wirukanwe ku isi tumusanga ahangaha, kandi ibyo bintu byari ugukiranuka. Reka tuvuga amen. Icyo cyari igikorwa cy'imbabazi. Ntabwo bimeze nuko abafite amazu muri minsi babigenza, ahubwo cyari igikorwa cy'imbabazi. Nyuma yuko bamaze gukora icyaha, we ndetse n'umugore we babujijwe kurambura ikiganza bakarya ku mbuto za kiriya giti. Baramutse bemerewe kubikora, Bibiliya yavuze ngo babaho by'iteka ryose. None ndagira ngo mutekereze neza. Mbese ni kubera iki Imana itifuza yuko uyu munyabyaha abaho by'iteka? Ntabwo muri kumwe nanjye. Mufite ibyishimo mu maso, ariko muracyifitemo ibibazo. Imana ntabwo yifuza yuko umunyabyaha abaho by'iteka. Tubwiwe yuko mwitangira igice cya 3 mbere yuko Adamu na Eva birukanwa, abanyabyaha ntago bagomba kubaho by'iteka. Bishatse kuvuga yuko abanyabyaha bagomba gupfa. Iki ni Imana yavuze ku murongo wa 17. Ku munsi mwaziriyeho no gupfa muzapfa. Ntabwo ari ukubaho mu kirere mumeze nk'abadayimoni. Muzapfa kubera yuko urupfu ni ikinyuranyo cy'ibyo Imana yakoze mu irema. Imana ntabwo yigeze irema urupfu kugira ngo ataza kurambura ikiganza cye akarya ku mbuto za kiriya giti akabaho by'iteka. Niyo mpamvu mu kwirinda ibyo byari kubaho, Imana yabirukanye muri Edeni abaho inyuma ya Edeni. Nejejwe no kukubona muvandimwe. Niyo mpamvu yirukanye uyu mugabo. Mbese muri kumwe nanjye? Yamwirukananye n'umugore? Yego. Kandi umugabo mwibuke yuko ari umutwe w'urugo. Aba bose yarabirukanye. Hanyuma ishyira ku ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni abakerubi ndetse n'inkota yaka umuriro. Ntabwo nifuza yuko mubaho by'iteka. Nzarinda iki giti ndetse n'abamarayika bazaba bahari. Ntabwo muzigera mucyegera. Abakerubi nibo bamarayika bahambaye. Mwibuke yuko igihe Imana yabwiraga Mose kubaka ubuturo bwera, igihe yubakaga isanduku, murabizi isanduku n'imbere yari isizwe izahabu ndetse n'inyuma isizwe izahabu, mo hagati ari igiti. Hejuru hari intebe y'ihongerero, mu mpande hakikije intebe y'ihongerero hari umukerubi, kuko bari babiri ubwo ni abakerubi. Icyigisho twakuramo ahangaha mu bindi byinshi tumaje kwiga, abamarayika bahora bari kumwe n'Imana mu bikorwa ibyo aribyo byose mu isanzure ndetse no gushyira mu bikorwa umugambi w'agakiza. Abamarayika badufasha njye nawe kugira ngo dusobanukirwe Bibiliya, ndetse abamarayika baturinda ikibi icyo ari cyo cyose. Abamarayika uko ari babiri bari bazengurutse iyo ntebe y'ihongerero, kandi iyo ntebe y'ihongerero ishushanya intebe y'Imana. Mu yandi magambo ni abarinzi b'Imana.
sinzi niba mubashe kubona ikimenyetso mugahita mushushanya uburyo abantu barinda perezida baba bameze. Ntago baba ari abantu basanzwe aho ngaho, kandi ikosa rimwe iryo ari ryo ryose ushobora gukora ryakugeza habi. Kandi mu basirikare iyo bagiye muri misiyo ikomeye ntago bajyana abantu basanzwe. Perezida yohereza special force cyangwa se abasirikare badasanzwe by'umwihariko. Imana muri Edeni yohereje special force kugira ngo barinde iki giti. Ntago nifuza yuko umunyabyaha akora kuri iki giti. Ndabizi amatorero menshi yigisha yuko igihe upfuye uguma aho ngaho mu kirere, ubaho byiteka, cyangwa se ugatwikirwa ikuzimu byiteka. Kandi impamvu abantu benshi bakora iri kosa nuko barwanya iri hame rikomeye cyane rya Bibiliya ry'uko bapfuye bamera. Niyo mpamvu igihe ugiye kwiga Bibiliya ukwiriye gucukumbura neza ukimbika. Ushaka kwiga iby'umuryango, wowe kujya muri Matayo 19, jya mu Itangiriro igice cya 2. Mbese ushaka kwiga uko isi yabayeho, wowe kujya muri Luka, jya mu Itangiriro igice cya 1. Mbese ushaka kumenya uko Yesu yari ameze, wowe kujya muri Luka igice cya 1 cyangwa igice cya 1, jya mu Itangiriro igice cya 1. Kandi uhereye aho ngaho uzabona inzira igororotse ikwereka ibyo byose, kubera yuko iyo uhereye mu Itangiriro bizakomeza bikuyobore mu gihe urimo gutera intambwe yo gusobanukirwa uko kuri. Niyo mpamvu twigiye mu Itangiriro igice cya 3 Imana itigeze yifuza yuko umunyabyaha abaho byiteka. Ushobora kuvuga muti kubera iki twebwe? Nimba uri umwana w'Imana ntabwo uri umunyabyaha. Mbese uri iki? Uri uwera. Ndagira ngo muze gusoma Isezerano Rishya, munyereka aho Pawulo yanditse yita abizera bari bari kumwe abanyabyaha. Buri gihe cyose yabitaga abandi, yabitaga abera. Niyo mpamvu bamwe muri twebwe binyuze mu kutiyizera biyita abanyabyaha. Mbese muri kumwe nanjye? Ariko turabera nimba dufite ubumwe hamwe na Yesu Kristo, kubera yuko ubwo bumwe dufite bushatse kuvuga imico, kandi iyo mico ntaho ihuriye n'imico y'abanyabyaha, ahubwo ni imico y'umuntu wese wanesheje icyaha. Ijambo uwera ni umuntu utunganye. Niyo mpamvu uko abapfuye bamera. Abadivantisi b'umunsi wa karindwi bafite amahame 5, amahame shingiro y'ukwizera kwabo. Dufite menshi, ariko hari 5 y'ingenzi yitwa amahame yo kwizera kwacu, kandi ibyo tumaze kureba ni bimwe muri ayo ngaho. Hari ayandi 5, reka tuyavuge. Uko abapfuye bamera, ubuturo bwera, kugaruka kwa Yesu, isabato, ndetse n'umwuka w'ubuhanuzi. Ayo mahame uko ari 5, uko abapfuye bamera, kugaruka kwa kabiri kwa Kristo, umwuka w'ubuhanuzi, isabato cyangwa se ubuturo bwera. Ayo mahame uko ari 5 ni ishingiro. Uyu munsi turebye ihame rya mbere rivuga uko abapfuye bamera. Impamvu ni uko iyi nyigisho itumvikana neza, kuko dufite abaganga b'abapfumu, dufite n'abandi bigira abayobozi, dufite n'abandi b'abarozi, dufite n'abandi benshi basoma intekerezo zawe, bigatuma babasha gusoma ibyo utekereza. Impamvu ni uko inyigisho ya Satani y'uko umuntu adapfa, akavuga bati ntabwo uba upfuye, ati uba upfuye mu bigaragara ariko ntabwo uba upfuye. Mbese muri kumwe nanjye? Twahindutse abantu batagira ubwenge. Rero natwe niko twahindutse, ariko ntabwo uhinduka umuntu usa nk'upfuye, ndetse n'ayandi mazina menshi babyita. So we're very ishish. But you can't be deadish. Are you with me? You can't be pregnantish. Ibyo byose bakabyitirira Imana, ariko Imana iravuga ngo ubupfuye. Satani yatwigishije cyangwa se yigisha abantu bamwe iyo upfuye ntabwo ubupfuye. Imana yiravuga ngo mu by'ukuri ubupfuye. Satani we aravuga ngo gupfa ntimuzapfa. Ushobora kugaragara nk'umuntu upfuye, ariko ntabwo ubupfuye. Niyo mpamvu inshuti yawe ije ku gituro cyawe ishobora kuvugana nawe, cyangwa se abana bawe bashobora kuvugana nawe, kubera yuko ubu ukiri muzima. Reka turebe intangiriro y'inyigisha hino, Itangiriro 3 nanone. Reka dusome ku murongo wa 9. Reka duhere ku murongo wa 9. Reka duhere ku wa 8. Nkunda gusoma Bibiliya cyane. Ni saa 6:25. Inshuti zanjye, abadukurikiye, nizere ko tukiri kumwe nawe. Imana ibahe umugisha. Navuze igice cya 3. Turaza gusoma ku murongo wa 8. Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri ya ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana. Uwo ni umwuka w'urupfu.
umuntu wapfuye mu by'umwuka ahunga Imana, kubera yuko uwo muntu ntashobora kwegera Imana. Yesu yaravuze ngo nta muntu n'umwe waza kuri njyewe atabihawe na Data, kandi mu magambo y'ikigiriki amagambo avuga ngo nta muntu n'umwe waza aho undi, bakoresheje ijambo exdunamis, ni nko kuvuga ngo nta muntu ufite ububasha, nta mbaraga uba wifitemo wowe ubwawe ku giti cyawe yo kuza imbere ya Kristo, kuko mu by'umwuka uba warapfuye. Rero Adamu na Eva bari muri iki gihe nta bubasha bari bafite bwo kuza imbere y'Imana, imiterere yabo yari yahindutse. Bumvishe ijwi ry'Uwiteka Imana bajya kwihisha. Abantu benshi bihisha Imana bari mu rusengero. Umurongo wa 9, Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo iramubaza iti urihe? Arayisubiza ati yumvise imirindi yawe muri iyi ngobyi, ninyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha. Ndihisha. Iki ni igikorwa kibi ndetse giteye isoni. Nta muntu n'umwe waguhisha imbere y'Imana, ni wowe wihisha. Nta muntu n'umwe wagukuriraho urukundo ukunda Bibiliya, ahubwo ni wowe ubyikorera. Murabizi inshuro nyinshi nkunda kujya ku ikoranabuhanga nkareba amavideo yose ndeba aba arimo ibintu bibiri, aba arimo kubyina ndetse no kuririmba. Nta video n'imwe ikurikirwa cyane nigeze mbona y'abantu biga Bibiliya, ahubwo izikurikirwa ni indirimbo nyinshi ndetse n'imbyino bita yuko ari izera. Nta ndirimbo n'imwe nigeze mbona irebwa cyane y'abantu biga Bibiliya. Abantu benshi barwanya Imana ni abari mu rusengero. Mbese ntabwo mubyizera? Mubaze ababwiye Yesu bati nimumwice, mubaze ababwiye Yesu bati ntabambwe. Pilato yaravuze ati mbese nabamba umwami wanyu? Mbese bavuze ngo iki? Nta mwami wundi dufite keretse Kayisari. Abo babivuze ntabwo bari Abaroma, bari Abayuda. Abari bagize itorero baravuze bati nimumwice. Abari bari mu nama y'Abayuda baricaye bajya inama baravuga ati Mana reka twice umwigisha, nimumwice. Umuntu wapfuye ntashobora kwegera Imana, ahubwo arihisha. Umurongo wa 11 iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa? Wareye kuri cya giti nakubujije kuryaho? Uwo mugabo arayisubiza ati umugore wamaye ngo tubane niwe wamaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya. Tubonye bwa mbere igikorwa cyabayeho natwe dukora cyo gushinja abandi ibyo dukora. Nimba hari igitekerezo cyane kituzamo cy'icyaha kiboneka cyane inshuro nyinshi, ni icyo gushinja undi muntu ibyo ukora. Imana ibwira uwo mugore iti, umurongo wa 13, Uwiteka Imana ibaza uwo mugore iti icyo wakoze ni igiki? Uwo mugore arayisubiza ati inzoka yanshukashutse ndazirya. Uwiteka Imana ibwira iyo nzoka iti kuko ukoze ibyo uri ikivume kirengeje amatungo yose y'inyamaswa yo mu ishyamba zose, uzajya ugenda ukururinda, uzajya urya umukungugu iminsi yose y'ubugingo bwawe. Ahangaha igihamya cy'uko Imana yavumye inzoka nuko yayibwiye ngo uzajya ukuruzinda. Ibyo bitwigisha yuko inzoka mbere ntabwo yakururaga inda, gukururinda wari umuvumo, kandi by'umwihariko mu isi nshya inzoka izakomeza gukururinda, ntabwo izigera yongera kuguruka. Ni nk'uko mu isi nshya Kristo azaba afite ikimenyetso cy'ingaruka y'icyaha cy'uko yabambwe. Reka nongere mbivuge, mu isi nshya nk'uko byanditswe muri Yesaya 35 bitubwira yuko inzoka izakomeza kurya igitaka, mu yandi magambo izakomeza gukururinda, ariko mbere yaragurukaga. Umurongo wa 15 itangiro 3, nzashyira urwango hagati yawe n'uyu mugore no hagati y'urubyaro rwawe n'urwe, uzagukomeretsa umutwe nawe uzarukomeretsa agatsintsino. Reka twongere dusenge. Data, mu gihe nkomeje kuvuga, koresha imbaraga zidasanzwe umvugiremo kubw'icyubahiro cyawe, mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Kandi Uwiteka Imana ibwira uwo mugore iti kugwiza nzagwiza cyane umubabaro wawe ufite inda, uzajya ubyara ubabara cyane, kwifuza kwawe kuzahirira ku mugabo wawe nawe azagutwara. Reka mwumve umurongo wa 17 tuyageza kwa 19. Na Adamu iramubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije ko uzakirya, utazakirya, uzaniye ubutaka kuvuma. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibivamo ugombye kubirya. Reka dusoreze ahangaha. Ntuzigere wumvira ijwi ry'undi muntu
mu cyimbo cy'ijwi ry'Imana. Ntukagire izindi mana, ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ntukumvire ijwi ry'uwo ari we wese hejuru y'ijwi ry'Imana, kubera yuko urimo kumvira imana y'undi muntu mu cyimbo cyanjye, uwo ni umuvumo ku isi yose. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibiva mugombye kubireba, uzajya bukumeramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Ahangaha tugeze ku ngingo yitwa gukora cyane. Mubayeho imibereho itandukanye n'uko abakera twebwe twatubayeho, ko ababyeyi bakoraga imirimo myinshi kandi bamwe muri twebwe bari n'abakene. Wataga iwanyu ukamesa imyenda yawe ukayanika kugira ngo yumye, kugira ngo ibise neza ku wundi munsi. Byo gukora cyane kandi ni ingaruka y'icyaha. Ibikorwa byiza ni imico y'abera, ni imibereho yo gukora cyane ukavunika. Ntabwo bwari ubushake bw'Imana. Umurimo wagombaga kuba ari umugisha. Hari ahantu nasomye avuga yuko abantu benshi barwara imitima ku wa mbere mu gitondo, igihe abantu batangiye akazi. Nicyo gihe banga cyane, hanyuma umutima ukagerwaho n'iyo ngaruka ukarwara. Yego, gutubikana ko mu maso yawe niko kuzaguhesha umutsima. Urinde ugeze aho uzasubira mu butaka. Reka tube duhagaze ahangaha kugeza turacyari ku buryo abapfuye bamera, arifuzwa apfuye cyangwa ari muzima, kugeza aho uzasubira mu butaka. Mbese ibyo ngibyo bishatse kuvuga iki? Mwumva icyo mwitangiye kabiri umurongo wa 7 havuga. Iryo somo murarizi. Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungugu wo hasi, kandi Imana yatubwiye mu itangiriro 3 umurongo wa 19 kugeza aho uzasubirira mu butaka, kuko arimo wakuwe. Mwumve neza, mu yandi magambo, inkomoko y'umuntu ni mu butaka, ntabwo ari mu ijuru. Imana yatanze impamvu ukwiriye gusubira mu butaka, nuko ariho waturutse. Iyi ni inyigisho ya Bibiliya muri ibi bice uko ari bitatu. Imana irakomeza ikavuga ngo uri umukungugu, uri umukungugu, mu mukungugu nimo uzasubira. Adamu yari muzima ubwo Imana yamubwiraga ngo uri umukungugu. Nubwo dushobora kuba turi bazima, turi umukungugu. Uri umukungugu, niko Imana ivuga, niko Imana ivuze. Niyo mpamvu uzasubira aho waturutse. Uri umukungugu, mu mukungugu, kandi mu mukungugu nimwe uzasubira. Iyi niyo nkomoko y'inyigisho ivuga uko abapfuye bamera. Igihe upfuye uba usubiye aho wavuye. Reka tujye muri Zaburi 115, tuza gusoma ku murongo wa 16. Turi kugana ku musozo. Icyigisho cyacu cyavuga ngo uri muzima cyangwa upfuye. 26 niyibura kugira ngo saa 7 zigere. Mwageze muri Zaburi 115 umurongo wa 16. Mwe mwahagera, ngiye gutwara umunsi wose mwahageze. Yego nibyo. Reka dusome, handitswe ngo iki? Ijuru ni iry'Uwiteka, ariko isi yayihaye abantu. Aha ni ahantu Imana yaduhaye, ntabwo ari mu ijuru. Ndetse n'igihe Kristo azaba agarutse, nibyo tuzamara imyaka 1000 mu ijuru, ariko nirangira tuzagaruka ahangaha. Ahangaha niho tuzaba by'iteka ryose. Amajuru n'ay'Imana. Niyo mpamvu dusenga ngo Data twese uri mu ijuru. Yohana 17 umurongo wa 1. Yesu yubura amaso areba mu ijuru, yabwiraga Data uri mu ijuru. Yubuye amaso areba mu ijuru. Yesu igihe yazuraga Lazaro yarebye mu ijuru. Igihe Salomo yasengaga yaravuze ati utwumve uri mu ijuru. Amajuru ndetse n'ijuru ni iry'Uwiteka, ariko isi ryahawe abana b'abantu. Imana iravuga ngo igihe upfuye usubira aho waturutse. Waturutse mu mukungugu, kandi niho uzasubira mu mukungugu. Bibiliya ni igitabo gisobanutse mu by'ukuri.
ntabwo twirengagije intambara z'abakirwanya y'abitwa ko bize Bibiliya. Abantu benshi bangije umucyo wa Bibiliya byakozwe ahanini n'abize Bibiliya mu mashuri. Imana yavuze ngo wavuye mu bukungugu kandi mu mukungugu niho uzasubira. Mugenda ahantu hose hashyinguye abantu bapfuye kera, iyo hacukuye nicyo uhasanga, uhasanga umukungugu. Icyo ni igihamya cy'iby'Imana yavuze. Bivuze ngo Imana ni ukuri mu byo yavuze, ni nayo igomba guhamya uko watangiye kubaho. Mbese muri kumwe nanjye? Nimba ari ukuri ku buryo birangira tumeze, nanone ni ukuri mu byo ivuga uko inkomoko yacu imeze, iherezo ryacu rishingira ku ntangiriro yacu cyangwa se uko twatangiye. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo uzasubira mu mukungugu, mu mukungugu niho uzasubira. Ariko nk'uko mwicaye ku nguku tumeze neza hano muri iyi si twahawe, Imana yaduhaye, reka nkubwire ijambo ry'Imana tubwirwa nanjye mbwirwa. Uri umukungugu kandi umukungugu ufite umudendezo. Umukungugu urarira, umukungugu urarakara, umukungugu ugira impagarara, umukungugu ucika intege, umukungugu uricuza, ukora ibyo bintu byose. Umukungugu utakaza kwizera. Buri kintu cyose kigize umukungugu, uyu mukungugu ukeneye imbaraga zidasanzwe kugira ngo ubashe gukira. Uri umukungugu. Adamu yari akiriho ubwo Imana yabimubwira, yambwiye ngo uri umukungugu kandi uzasubira aho waturutse, kandi nk'uko nakuvanye mu gitaka igihe nakuremaga. Umunsi umwe ubwo umwana wanjye azaza, azaguhamagara uve mu gitaka ku nshuro ya kabiri. Mushobora kuvuga muti amen, ariko uzaba uvuye mu gitaka. Ntabwo irimo kuguhamagara ngo uve hejuru, ahubwo izaguhamagara uvuye mu gitaka, nk'uko yabikoze ku nshuro ya mbere. Bavandimwe n'abashiki banjye, turamutse twizi ko abapfuye bamera, ntabwo dukwiye guhera muri Luka 15 ubwo batugaragariza inkuru y'umutunzi wambaye neza kandi wambaye ibintu by'icyubahiro. Aho ngaho ntabwo ari gutangirira. Ntabwo uhera kuri Pawulo uvuga ibintu byinshi kuri uyu mubiri wacu. Aho ngaho ntabwo ariho ugiye gutangira. Reka turebe uko Maraki asoza avuga. Twabonye uburyo umuntu yatangiye ameze. Imana yatubwiye uko bizarangira bimeze, yuko azasubira mu mukungugu. Ndagira ngo mwumve uko isezerano rya kera risoza rivuga. Tugiye kujya mu gitabo cya nyuma cy'isezerano rya kera, ni igice cya nyuma, ni igice cya kane. Tuza gusoma ku murongo wa 3. Reka duhere ku murongo wa mbere muri Maraki igice cya 4. Dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazaba ibishingwe. Mbese ibyo ni ibiki? Mbese ibishingwe ni iki? Yego ni nk'ivu, maze abo umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Iryo ni ryo herezo ry'abanyabyaha, nta muzi cyangwa ishami. Turabizi ko nta muzi uhari, igiti ntabwo cyabaho. Ariko mwebwe bubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza amababa yanyu, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu kiraro. Reka dukomeze n'undi murongo, handitswe ngo iki? Kandi muzarebatira abanyabyaha hasi, bazaba ivu munsi y'ibirenge byanyu ku munsi nzabikoreraho, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Bazahinduka ivu. Isezerano rya kera risoza ritwigisha yuko abanyabyaha bazapfa bakarimburwa burundu, bagahinduka ivu. Mu by'ukuri bazashya birangire by'iteka. Maraki aravuze ngo hazaba umunsi utwika nk'itanura, abantu bahinduka ivu. Reka tujye mu Byahishuwe igice cya 20. Ariko mbere yuko tujya mu Byahishuwe 20, reka tujya mu rwa kabiri rwa Petero igice cya 3 uhereye ku murongo wa 9 n'uwa 10. Ubu tugeze ku iherezo ry'icyo Bibiliya yigisha, urwa kabiri rwa Petero. Hanyuma tujya no mu Byahishuwe 20, turasoma duhere ku murongo wa 10. Ese mwahageze? Reka tujyane. Ariko umunsi w'umwami wacu uzaza nk'umujura, ubwo ijuru rizavaho hakaba umuriri ukomeye, maze ibyishingiro byose biremeshwa bikayigeshwa no gushya cyane. Isi n'imirimo iyirimo haranditswe ngo bigashirira. Mbese uku gushirira bishatse kuvuga iki? Nuko bizashiraho byiteka.
amajuru ndetse n'isi byose bizashira. Reka tujya mu Byahishuwe 20. Ese mwageze mu Byahishuwe 20? Reka tuze gusoma ku murongo wa 14. Handitswe ngo iki? Urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Reka dusome umurongo wa 15. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Rero tubonye umuriro muri Malaki 4 ndetse no mu Byahishuwe 20. Malaki yavuze ati abanyabyaha bazashya bashira, nta muzi n'ishami bazasigara. Malaki yavuze ngo bazahinduka ivu. Mu Byahishuwe 22 umurongo wa 3 hatubwiye ngo reka tugende tugeze ku iherezo, harabura iminota 18. Byahishuwe 22 umurongo wa 3 handitswe ngo iki? Nta muvumo uzabaho ukundi. Reka duhagarara ahangaha. Mbese ubwo muvumo ni iki? Ni urupfu. Umuvumo ni urupfu. Iyo uvuze ngo nta muvumo uzongera kubaho, bishatse kuvuga yuko nta rupfu cyangwa se nta cyaha, icyaha kizaba cyagiye ndetse n'urupfu ruzaba rwagiye. Iyo icyaha kigiye n'ingaruka zacyo zose ziba zigiye, kandi ingaruka z'icyaha zose ziragenda. Ntabwo tuzongera kubona impanuka mu muhanda, nta abantu barwaye bazongera kubaho, nta bitaro bizabaho. Ibyo byose ni ingaruka z'icyaha, bizashira. Ndetse harimo n'abanyabyaha bazarimburwa burundu. Baza kubabwira ikindi kintu kigendanye n'Imana. Byahishuwe 22 ku murongo wa 12. Ndetse mwahageze, handitswe ngo iki? Dore ndaza vuba, nzanye ingororano kugira ngo ngorere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Mwumve neza, ibikwiriye ibyo yakoze. Mwumve neza, Imana mu by'ukuri irahemba. Abanyabyaha bose bazarimburwa burundu, ariko ibihembo by'ibyo babonye uko nabibabwiye mbere ni ukurimbuka kw'iteka. Kandi ibyo bintu tubibona n'uburyo tubayeho hano ku isi. Iyo wibye igitoki ntabwo bagufunga imyaka 20 yose uri muri icyo gihano. Oya, ahubwo buri cyaha cyose gikwiranye n'igihano cyacyo. Ndagira ngo mwumve ahangaha Imana ikitubwiye kugira ngo tujye inama. Nimba muzi guha abana banyu ibyiza, mwe muri babi mumeze nk'ibyo ngibyo. Nimba abanyabyaha bazi guha ibihano abakoze ibyaha, mbese Imana yo bite? Dore ndaza vuba kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Imana iramutse hannye umuntu by'iteka ryose mu muriro, yabirengeje urugero rw'igihano yagomba guhabwa. Nta muntu n'umwe wakoze ibyaha by'iteka. Sinzi niba ibintu bivuze mwabyumvishe mu ntekerezo zawe. Mbese muri kumwe nanjye? Nta muntu n'umwe wakoze ibyaha by'iteka. Mu by'ukuri nta n'umwe uzanahanwa by'iteka, kubera yuko Imana ihana neza nubwo yaba irakari. No mu burakari Imana irera kandi irakiranuka. Nkunda Imana. Imana ni umuntu mwiza cyane. Nimba wifuza umuntu waguhana neza, hitamo Imana. Ibikwiriye ibintu yakoze. Reka dusubire icyigisho cyacu ko cyavuga ngo iki? Gushakwa upfuye cyangwa se uri mu buzima. Mbese ni gute Imana ikwifuza? Irifuza yuko ubaho by'iteka, ariko Satani we arifuza yuko upfa. Kuko Imana itifuza yuko hagira umuntu n'umwe urimo, ahubwo Satani we arimo kwifuza yuko hatagira umuntu n'umwe ubaho. Mbese ninde cyangwa se wakwegura ubugingo bwawe uyu munsi? Ni Imana. Mbese ni iki Imana ikwifuriza? N'ubugingo. Mbese ni bande bavuga bati, Data urakoze kubwo gufungura amaso yanjye, mweguriye ubugingo bwanjye, nimuzamure ibiganza. Mbese ibi ngibi murabyemeye by'ukuri? Nimuhaguruke. Urifuzwa upfuye cyangwa uri muzima? Reka Satani yifuza ibyo yifuza, ariko reka twegurire Imana ubugingo bwacu. Iratwifuriza ubuzima, kuko yaravuze ngo naje kugira ngo zihabwe ubugingo ndetse zihabwe ubugingo bwinshi. Matayo 5:20 ndetse na Yohana 5:4. Uza aho ndi sinzamwirukana impate, ahubwo azahabwa ubugingo.
rero kuza kuri Kristo ni ukumuha ubushake bwacu, ni ukwitanga wese ukamuha ubugingo bwawe. Reka twicishe bugufi dusenga. Data udukunda uri mu ijuru, turagushimiye Data kuko wifuza yuko tubaho, ariko dufite ubwoba. Satani aratwifuriza urupfu. Ni ingenzi cyane gutekereza cyane Data, kuko umwanzuro wa nyuma ni uwacu. Yohana ndetse na Luka 19:10 hatubwiye yuko Yesu Kristo yaje gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Urwa mbere rwa Petero 5:8 handitswe yuko Satani azerera nk'intare yivuga, yifuza uwo incocome. Turifuza gukira, turifuza ubugingo, turifuza kuzabana n'umucunguzi wacu. Data uri mu ijuru, tugushimiye uku kuri uduhaye yuko dusubira aho twavuye, kandi aho twavuye ntabwo ari mu ijuru. Data, udufashe kugira ngo tugukorere, tubeho ku bwawe. Kugukorera ni ugutangira kubaho ubwo buzima bw'iteka ryose uyu munsi, buzuza imitima yacu urwango rw'ikintu cyose gikomoka kuri Satani, kandi dukunde ikintu cyose gikomoka ku Mana. Umugisha abantu bose badukurikiye, kandi bikaba vangaha batandukanye n'uko baje. Tubisabye mu izina rya Yesu. Reka abantu b'Imana bavuge bati amen, amen.